tekereza uramutse ufite umugore wegera mu gasomana amanyara agatangira gushoka ku bibero bye nta minota itanu ishize nibyo abagore nk'abo bariho ahubwo ikibazo ni ukubamenya ukabasha kubajonjora mu bandi tekereza ukuntu ari byiza ndamutse nkubwiye ko hari uburyo wareba umugore ukoresheje ijisho ryawe ugahita umenya ko uwo mugore anyara cyangwa se anyara cyane kurushaho iyi ni inkuru nziza ku bagabo bakunda kunyaza iyi ni inkuru nziza ku bagabo bose bakunda abagore barekura amazi cyangwa se amavangingo menshi cyane niba ushaka kumva ko kunyaza umugore unyara bimera biragusaba kumenya neza gucagura uwo mugore mu bandi ukoresheje ijisho ryawe gusa wasanga utazi ko hari ahantu wareba ku mugore cyangwa se ku mukobwa muri kumwe ugahita umenya ko agira amavangingo menshi cyane hari ubwo ugira umukobwa w'inzobe ubyibushye ugahita wibwira ko ari ugira amavangingo menshi cyane nyamara wasanga buryo uba wibeshye hari ahantu ugomba kureba gusa yego kureba gusa ukoresheje ijisho ryawe ryonyine ugahita umenya ko uwo nguwo ureba ari nyiratsibura mu gitanda ngiye kukwibwira ibanga ryo gukoresha ijisho ryawe gusa ukabasha guhitamo uwo mugiye kuryamana wizeye neza kuri uwo murongora akakumishaho amavangingo mbanje kubashimira wakoze subscribe ugakora no kunzogera tubara umunsi ku wundi tubagezaho amakuru agiye atandukanye nawe utarakora subscribe nta kindi kintu usabwa ni ukora subscribe ugakora no kunzogera ukazaza ubona buri nkuru dukoze mu buryo bwa notification cyangwa mu butumwa bugufi hejuru kuri telefone yawe ukazaza uyibona uri mu bambe kwakira impano biragusaba kurambura ibiganza byawe kurambura ibiganza mu buryo bw'ikoranabuhanga ubikorera munsi y'ikiganiro ugakanda cyangwa se ugakirika handitse ijambo subscribe mu ibara ritukura maze ugahita ukanda ukamenyetso k'inzogera akaza ku ruhande mu kanya turarebera hamwe ibimenyetso bigaragarira amaso buri musore cyangwa se umugabo ashobora kureba ku mugore cyangwa umukobwa agahita yemeza bidashidikanywaho ko anyara cyane igihe anyajwe rimwe na rimwe bene uyu mukobwa cyangwa umugore uteye gutya akunze no kunyara ugitangira kumukarisa inkuru nziza ku basore n'abagabo mwese umugore mwiza mu rugo ni umugore umenya inshingano akaba n'umugore w'umutima ariko hari igihe kigera uwo mugore akaba akeneye indi miterere y'umubiri ituma arushaho kuba umugore mwiza kurushaho nyine ubwiza bw'umugore rero si isura gusa si umutima gusa harimo n'indi miterere y'umubiri hanyuma byose bikiteranya bikamubera intwaro nziza yo kubaka urugo rugakomera nawe unyumva aho utuye ufite urugero rw'abatandukanye kandi ari beza ku masura unafite kandi urugero rw'umugabo ucinye mu mugore we kandi uwo mugore mwese mukamwemera ko ari mwiza nyamara umugabo we akajya gusambana n'undi mugore mwese musuzugura ko nta gikundiro afite ibi ngibi urabizi aho utuye hari ibanga kunyara cyane cyangwa kurekura amavangingo menshi bifite mu kubaka umubano hagati y'umuntu n'undi ndavuga hagati y'umugore n'umugabo buri mugabo wese aba ashakije icyatuma amenya umugore unyara neza cyane ngo baryamane naho yaba ararahiye ko atazigera acinya umugore we ntabura kugenda bitekereza mu mutwe we ndetse umukobwa cyangwa umugore umuciye impande akumva aramukunze agatangira kwishyiramo ukungu wowe we yaba anyara kurusha umugore we amavangingo ni ikintu abagabo benshi batekerezaho mu gihe cy'akabariro ku buryo binjira mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina bamaze kukishyiramo cyane niba babonye abagore bishongore cyangwa abakobwa batambuka bahita bagaruka kuri iyi ngingo cyane cyane iyo babitegereje bakababonaho ibimenyetso bigaragaza yuko bashobora kuba banyara bamwe ntibaripfana bahita bavuga bati uriya mugore cyangwa umukobwa ni mwiza yanyara ni gute wareba umukobwa cyangwa umugore ugahita umenya ko ari nyiratsibura mu gitanda ni ibihe bimenyetso bigaragarira ijisho washingiraho uhitamo umugore uzajya ukunyara ijoro n'amanywa igihe umurongora ariko ni mu kanya ahantu ha mbere ukwiye kureba ugahita umenya niba umukobwa cyangwa umugore muri kumwe yanyara bya nyabyo igihe umunyajije ni mu kiganza cyangwa se ibiganza nuhura n'umukobwa cyangwa umugore uzamusuhuze gusa ubashe kumva imiterere y'ikiganza cye ndetse n'intoki ze muri rusange nusanga ikiganza cye cyorohereye kandi ukumva n'intoki ze zitohagiye uwo azaba afite kimwe mu bimenyetso biranga umukobwa cyangwa umugore wanyaza bikemera
gusa biba byiza kurushaho iyo ukomeje kugenda ugenzura ibindi bimenyetso tugiye kugarukaho mu kanya kugira ngo urusheho kwemeza bidasubirwaho ko ari nyiransibura. Nyuma yo gushakira ikimenyetso mu kiganza, ahandi nanone wareba ukahagenzura witonze ni ku gatsitsino. Nureba agatsitsino k'umugore cyangwa se umukobwa ukabona afite igitsi kirenga inyuma, ukabona kandi icyo gitsi kirorohereye, ntukamushidikanyeho ngo wibaze byinshi. Ariko nusanga icyo gitsi cyarumye kitorohereye, hunga ntashobora kufite yo kwasa urutare. Yego, ni ihurizo rikomeye cyane ritapfa korohera buri wese gusuzuma ku gitsi cya buri mukobwa cyangwa umugore, ariko niba muganira wasanga ufite amahirwe yo kuba wahareba cyangwa ugakoraho witonze. Gusa abagore bateye batyo, abagabo bazi ubwenge nkanjye dukunze guhita tubibazaho ndetse tukabararikira kubera nyine tuba tuzi ko barekura amavangingo mu gihe cy'imibonano. Nawe niba ushaka umugore uryoshye, genzura ibyo bimenyetso tumaze kuvuga, ariko ntibagirwe ikindi kimenyetso tugiye kuvuga mu kanya. Mu byo uzagenzura byose, ntuzibagirwe kugenzura imiterere y'iminwa, kuko nawe uzasanga ibimenyetso bikwereka niba umugore yarekura amavangingo menshi mu gihe cy'imibonano. Umugore uzatosa uburiri uzasanga afite iminwa ihora itoshye itajya yumagara. Bene uyu mugore uyifite niyo asomanye n'umugabo amacandwe ahita amubana menshi mu kanwa, iminwa yigatoha cyane. Nubona umugore umeze gutya, uzamenye ko uvumbuye inyanja yo kwiyuhagiramo. Uzamenye ko afite udusoko tududubiza, kuko mu gihe cy'imibonano nta kabuza niko mu gitsina cye naho hahita hatoha cyane. Abagore bameze gutya nabo uzasanga bakundwa n'abagabo, cyane cyane abagabo bazi kugenzura ibimenyetso nk'ibi. Hari ikindi kimenyetso cyo kugenzura. Nuhura n'umukobwa cyangwa umugore ukabona kuri ibyo twavuze, iyo ngero yo kuba afite amataka asa n'agaye mbese nateye nk'igitunguru, ntuzahita umusimbuka uko yiboneye, kuko wasanga ayo mataka ariho hitekeye amazi. Kugara kw'amatako bitandukanye no kubyibuha bitwakwita uburwayi. Hahandi usanga umugore abyibushye hose, inda n'amaguru ugasanga birangana. Icyo tuvuga hano ni ukuba agaye mu matako akaba ariko ateye nyine, wenda nko kuba afite ingano nto ariko amatako yateye nk'ay'igitunguru. Umugore uteye uko nawe usanga abagabo bamwishimira, kuko abateye batya bazwiho kuzana amazi mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Ariko ntuzibagiwe kugenzura ibindi bimenyetso, kuko uko byiyongeranya akabigira ari byinshi niko birushaho kuba gihamye. Niyo mpamvu ikindi tugiye kuvuga nacyo ari ingenzi. Uzacunga inda ye urebe uko iteye. Abagore babyaye bo bakunze kugaragaza ikimenyetso ku nda zabo, ariko hari n'abakobwa uzasanga iki kimenyetso. Uzasanga bafite indi isa naho irimo ibice bibiri, bamwe babyita ibicece abandi bakabyita ibinyenyanza. Uzasanga bafite igice cy'inda cyo hasi ndetse n'icyo hejuru. Bene iki gice cyo hasi uzasanga gisa n'ikibyimbye kimeze nk'ikiretsemo amazi, kandi koko abarimo. Bene iki gice gikunze kwigaragaza ku bakobwa bakunda kwambara amakanzu. Umukobwa cyangwa umugore nk'uyu umuteye karesa arashyukwa wahamunyaza nabwo akanyara. Ubwo rero niba ushaka guhitamo uzacunga ibyo bimenyetso, ariko ntibagirwe n'iki tugiye kuvuga mu kanya. Hari ikindi kimenyetso benshi bagarukaho bavuga ko umugore cyangwa umukobwa ufite mu maguru hegeranye, ni ukuvuga umwe uhagarara ukabona amaguru azamuka yegeranye, ko ashobora kuba nawe agira udusoko. Numubona rero we ntuzamurenze ingohe. Ibi tuvuze si ihame, ariko umugabo wese cyane cyane umusaza numubaza ibimenyetso bishobora kugaragarira amaso by'umugore ushobora kunyara mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, uzasanga asubiramo ibi tuvuze. Abahanga bavuga ko nta mugore utanyariye abonye umunyaza. Gusa nanone ukuri duhuriyeho twese ni uko abantu bose badateye kimwe, bityo n'ikigero cy'amavangingo barekura kiba gitandukanye. Niyo mpamvu abagabo mukomba kwitoza kunyaza neza kugira ngo mutazarenganya abagore banyu ngo ntibanyara. Kandi muzazirikane kumye gihe muhitamo neza umugore unyara. Abakobwa rero kunyara kwabo ntiba byoroshye, atari uko batanyara ahubwo kubera ko babikora batirekura. Baba batekereza ko bari gukora icyaha cyangwa se batekereza ko baterwa inda, dore ko ariyo batinya kuruta virusi ya SIDA. Akaba ari nayo mpamvu abagore banyara kurusha abakobwa, kuko bazi gutanga neza igitsina kandi bakagitanga ntacyo bikanga, kuko nyine baba bakorana imibonano mpuzabitsina n'abo bashakanye kandi bizerana. Niba ushaka kumenya uruseho ku ngingo yo kunyara no kunyazwa,
reba munsi y'ikiganiro ahanditse ijambo subscribe kandiho. Nurangiza unakande ukamenyetso k'inzogera kaza ku ruhande kugira ngo nidushyireho ikiganiro kuri iyo ngingo uzahita ukibona nyine bitakugoye.